Ni wenge kubaza reba hano banzu ndebe. Ubundi byagenze bite? Ko nagiye ibintu bimeze neza ndashaka umpere ku murongo uko ibintu byagenze. Umbwire reka kutakuriza. Shani, nge mfite n'isoni zo kubikubwira. Ngiyewe azigira se. Nari ndi kumwe na Vie na Emery twaduye na Papa Pass turi kugenda mu nzira. Baratubwiye ngo muri tujye gusura Papa Pass. Tujyana tujye gusura Papa Pass nabizi uko ifite gahunda zo kujya gutereta. Noneho tugezeyo uyu nguyu abawena ngo kamuriye igihumbi murusimbi namugurije. Sinzi ukuntu byagenze abazanyemo amahane yiwe n'imijinya n'iki. Uyu Emery abaragiye mbasigaye ari kumwe n'umukobwa ngarutse nsanga yabatutse bose. Abanabwiye Pass kundwa ari igicucu ngateretwa n'umuntu w'imbwa. Noneho baradufashe none ngabuzi n'ubunumba ramuruta. Mwagiye kujya gutuka. Imbeza yifekera ni wabivuze byose ngo bamene mu mutima hasi ngo bazatse inzobe ngo ni imbogo niho byibuye. Hanyuma murimo muritana ba mwana ndamenya ari inde wabivuze muri mwese dore n'uyu nguru ko murimo murasubiranamo ngo uzabaze Papa Pass niba ari ge wabivuze sister dore njye none banankubise ni murimo muranamfata nti wankubise inkuri 500 none ngo mukubita amafaranga niyo wakwica wenda wenda sister dore n'uyu cyose ni wabitenye umbekera umbekera kevu rwose ba he hanyuma wowe uyu nguye amaje kumbwira uko byagenze nawe ndashaka kumbwira uko byagenze yewe ubundi ndarengana mbere yuko ngusobanurira wamaze nimburengana ubundi yewe nari mvanye na Vie turi gutana kevu noneho duhura na Papa Pass yaramubwiye ngo amusure tuba tugiye kumusura ariko yaravuga ngo ukabanza anyure mu rugo ngo arebe minyonyo uko ameze neza yajya kure kose ndarwataga ikikava mu giga we yenda kora mu mwana subiranemo we noneho nyine mubwire ukuri byagenze nafashe noneho ngubwo twatwe tujyanye na Papa Pass byajya kureba minyonyo noneho tugigerayo mura n'agahungu nyine katuriye mu rusimbi kebe yagurije amafaranga ariko nyine ngeze icyo cyabiteye ngo kebeza ajya kwiba tendo y'abandi mwambeshyiraho mwambeshyiraho I'm going to go to the house. None se turahura rya ariko numva gukumbuye cyane koko. Ndicaza kukubona. Wenyine umbwira uko. Shani numva se ndumva utangiye kuvuga ibintu bizima ahubwo. Banguka. Basi mbwira aho dukeya none. Akushyira wajyureka nawe. Mbwira basi akantu gato gusa. Numve ko nyine bibunkurure. I love you more. Ako. Serizo ni injuga uzi ko buranyemeje. Isa bwa mama uko yakara ku mara yanjye. Ubwo kuko urumva ibintu mba nkubwira atari ukuri koko. Abakobwa batino karitsiye bose ntawe guhigura abizi nawe. Urakoze mu polisi ndagukunda cyane. Isu n'abayituye urabizi ko ntawe waguhiga. Ariko banza wire urebe ubwiza ufite. I'm not going to be able to do it. Ugiye se kandi wowe
ariko nkawe reka nkubaze iyo uza guhagarara hejuru y'abantu uba wumviriza iki koko muri make numviriza numviriza iki ari gahunda zunguka mwe muri kuvuga wese bifite inyungu nzanira nibi ubwo se ni ryaye nakubwiye gahunda zunguka cyuma nakubwiye kabiri gatatu waguruka ugenda ushaka umugore uve iwanyu ntango uba wumva cyaka mbi wacu we kutaragira urinzu ngara gucyo utarashaka udatineye umugabo eh urinzu ngara gucyo udakeneye umugabo umugabo w'iki nora abagabo birirwa bicaye mu rugo umva reka nkubwire umugombwira gushaka rero aka kanya ntawe nshaka banza ushaka umugabo kuko nabona ntabwo nkurusha n'ubunini ariko hagataho numvisha ari kuvugana n'umukobwa nizere kugiye gushaka kukansigira ibiryo nkaza nisangiza hano nibyo kwirirwa maze kwiterera muhita kureba ubizi neza ngiye gushaka umugabo ugasigara wisanga akubanzure bukunga ariko ngo cyakeneye no kurya uracyakeneye kurya nyine nyine ugende nese uraburiye urabura inkwano ngufashe urabura iki nari nzi ko imwe wari umfitiye zo gushaka umugore ari ukugira ngo byibuze ubone ko najya n'iterambere naho ni ukugenda indabyo yo gutanze imbere warancuze njya kujya kurya ukanshyira hanze warangiza ngo ugende usigare wisangiza umugabo w'ubwanwa mu rugo wirirwa urwana na mushiki wawe mutoya ako ajyugirwe abandi bagabo bafite ubwanwa bareshya nkabo baryaye kane n'abagore barenze umwe ako wicaye mu rugo urimo urarwana nanjye ibijumba wajyugira ubwenge ubu nzakwigisha up to z wajyugira ubwenge nawe umuntu w'umugabo inyungu zawe ni ugusigara ku isahane njye nagiye umva rero nkubwiye genda ubiryo ubyibuhe nibyo naryaga babiguhe ngagenda gira inama zawe nazumvishe inama zawe nazumvishe mbe hejuru kandi ugira ugende vuba urangira na he nizere ko wabyumvise ngo ushaka muri runo rugo ugende nabyumvise njye kubaho rwose igende ako nkamwe babiri ubundi murakora iki hano nta soni mufite kandi bana babonye abashirureke twebwe none se ibyo mbonye nibyo cyangwa ndabeshye ndi kurota ubundi se mwe muramara iki hano ko nta soni mugira muramara iki hano ngagusa hani soni ubundi uwo ubona hari n'umukobwa wakwemera muri iyi karitsiye yose wayogoje ubona hari umuntu wakwemera igihe cyose twabaniye nibwo umenye ko ari imbwa hanyuma se atabimbwa ibyo mpa murimo ni ibiki hano w'umugabo ni umugabo wo mu mibare ariko mugabo namwe rero ngo muri abagabo mu gihe mukavuga ngo muri abagabo shani uzi ikinywanya amenye ibyo bigambo mbwiye suri sister yehe yantwara iki nicyo nawe uri kuntwara uzamubwira bigerageze uri kwitaratsa uzamubwira abigerageze none ngiye ndimo ndakubwira ngo abandi hano bafite abashe gusa mvuze nabi sawa nta kibazo icyo nzi ni uko we nta n'uwo wabona hari uwo wabona ubikubwira se ngaragukunda shani tubireke nyuma y'inkoni magana ngayi dukubiswe nawe uratwiyeretse muzakubitwa n'izindi nimutareka ibyo murimo micanyu mibi senga imana urabiho urabiho nta nisoni ubebe buto ite nisoni ugende Thank you.
zahuriraho na kikomora sport. Ntabwo zizambona asubiye mu mukirira. Ngira ntuye tuzara urukimwe cyane. Sekunde abantu uvuge. Ake. Harya barangije aga siporo bahita bavuga gutera. Usa. Ntabwo isuzuzeka. Madavite se. Kutamvugisha se. Nawe kare nkuru du siporo hariya mbono nyitegereza. Urashaka kudukorana du siporo? Tudukore. Umva niba bakora siporo ari nk'abara kugorya ibirwa bakora nijoro. Sinzakora izo siporo zawe. Asemuka. Nkawe koko. Yewe. Ubu koko ababyeyi bakubyaye bakitora ngo mugabo. Baratoye ngo mugabo nahangaha muri karitsiye bakugize mudugudu ngo mugabo. Niko madamu. Usibye isebanya utangiye kuza. Kunyara mu kadobo ni ikibazo. None se twahuriyemo utabishaka. Я не могу. Niba ari byuzanye. Njye icyo ndimo ndagusaba uje ubabara rwose byo kujye kuri toilette. Imbeba wanyijije niyo urimo uravugira. Umujura se ko kwa general ntubwo warate bingana. Wowe kutajya umujura se wateganya ko ari ko tuzibwa cyangwa ari mu telefone. Ibyo nabyo nabimenya. Umenye ko byose mbishinzwe. Nshinzwe uru rugo n'umudugudu wose. Mugabo. Mugabo nyine. Mugabo yabanye mugabo hano rwose. Ariko madare ko ubundi tuvugisha uko tudacishe make n'umukobwa wanjye atanyuma. Wowe Kamubaze. Sagenda z'ijoro wajya kuri toilette. Tuganire nk'abantu. Wajya kuri mugabo. Ase mugabo arasaze. Biriya bikorwa n'abagore panda bagabo. None se akadudukanya ara mu kadobo ntago ariko kanyara n'umuntu uzi. Akuzi kosaze. None se nimfa uzatungwa nate. Warashatse. Narashatse sinkaseka. Umva. Urabo. Ubusa baturagiye wowe barabizi. Bazi iki se? Bazi genzi kuyobora neza bazi kuri ukinyabwo umunyabwo akomata ubundi mbonamo iki nta ntaro mbonamo iyo ndungurutse nta ntaro mbonamo nare nzayibona yo mu muryango wa Yuda bazi narimo ndarwa buri rujoro koko buri joro tuzahora tuganira ibintu by'uko kigutya okay reka dukore karindani wowe ugiye kujya unyara ku wa mbere ngiye nyare ku wa kabiri niba mu cyumweru unyayemo kane wowe unyarimo gatatu igitabo uzanyaramo kane urumva nanjye nyarimo gatatu aho mva ngo yari nuzi Inyisi. Ase mu mama gabanyara mu kado. Na nyara se. Ese bakwiyorera none rari murasakuza aho ngaho. Komana. Ubusuko. Eh? Nuko uzuwa ko. Ariko mama yarabimbwiye ngo uramukobwa nza mwitonde ngabakobwa b'inzobe bakugira. Ange mama yara bivuze ko ntabwo abakubonamo. Eh, okay. Cyako rusoje neza mada. Eh. Usoje neza. Wowe se bwa uyu usoje unyara mu kado. Ubundi tugitangira kutakanyaragamo. Ariko mada, uransuzuguye. Cyakora uransuzuguye. Musuzuguye hari. Kuba mubwije ukuri ndagusuzuguye. Kuri kuri he? Nige se savuga navuze kitariho kida. Ubuze n'ikintu mubwira ngo. Ubwoba mfite nawe urabugira. Ariko wagiye weme. Ariko abagabo bose ntabwo bafite bameze nkawe. Kuki se bose batakora nk'ibyo ngibyo? Uzagenda ushaka. Eh, papa mama, muceceke mu nyumve. Muri gushwara mu pfi. Nasitse cyayi.
ndinda nyinywa muri gutongana ndinze nyirangize muri kiri gutongana ubundi byo byakadobo ni ibice Я не знаю, что это. Обращай, ну куниз, кого ванде? Урасуви. Окей, ингоним, а кока дона, казон я гору камун. Узадюня раханзе на уня. Нимбари шока, нимбари джикуас, нагомбиз. Напфагити. Ugomba kunyimurira ikibazo cyanjye uko mbishaka. Umuginga nsenyera inzu narangiza ngo ndamwica ariko nkamubwira. Oya nta bintu byo kwicana kandi kindi ntukavuge nabi. Ntabwo ngewe nyemuri ikibazo bitewe n'uko ugishaka. Nyemuri ikibazo nabanje kureba ese cyavuye mu yemizi cyagarukiye ku ruhe ruti. Turi kumwe. Wowe unyizere gusa. Ni wantoye? Naragutoye ongeraho ati naguhaye n'abandi bantu benshi. Okay. Sawa. Icyo nzi cyo biragenda neza. Nuta nabikemura neza. Oya. Nawe turafatana. Nta bintu by'umujinya ariko ako se twagiye aho. Sawa tugende, tugende. Ntabwo byende. Dore ko tarangu wa mu dore guye. Ha, ngaho dore mu buzo mu dugo taraje ndeka ibyo andikaga. Mwebo, nawe ndebe. Reba, reba nk'inzu yanjye byonyine uburyo amaze kwigira. Eh eh, mudugo ubwuzo ukuntu bigenze. Ndaze ndigucaho sitara kwibo. Dore ngirira cyane hari. Nahantu rirage dore ngirira rifite. Asohoka mu gipangu agisohoka ahita mbwa ngo namusenye inzu. Ngo man kuva nava Dubai mudugo. Nubwa mbere mbonye umugabo wakabije nange bikande ngo ubwanze. Watsitara gureba he? Nta maso ugira. Amaso se gusitara waruri gitaka ngo wenda mvuge ngo nagusita yo ndagukomeretse. Kucya tareba? Eh? Kucya tareba. Wa muhora ko atareba gase. Yareba gahubwo ni bya byago bibaho umuntu atabitegwa. Byago iki? Ntabwo nyimbe mudugo. Я не могу сказать, что я не могу сказать.